ntabindi nongeraho ariko gufasha kuba complete ariko ifite n'ibindi kora bikomeye kubuhumekero ifite ibindi kumara ufite asima ikura ifite ibindi bikora bikomeye hari abadamu n'abakobwa bajya mu mihango bakajya no mu bitaro bakarwara rwose akarenga so iyi bisubiza ku murongo ku buryo vuba cyane ubu umeze neza ugasigara nta kibazo ufite wajya mu mihango ntubabare ntumve bwa buri bwo ugasigara umeze neza kandi cyane so dufite product yindi ya gatatu yitwa resto life resto life ni product ikora serivisi ikaba nshya irinda gusaza umugabo iyo akanyoye hehe gusaza umugore hehe gusaza ni anti age muri kompiyuta bashyiramo anti virusi kompiyuta yawe ugura virusi ugashyiramo wowe utagura anti age ushyire muri wowe are you serious urashaka gupfa se fata ka anti age ushyire muri wowe ncometere ya telefone yacyo yafuzemo so fata ka anti age ushyire muri wowe kuko uragakeneye akari keza no ku bagabo kabyimbura prostate ku bagore karinda ibibazo bya menopause bwa busuye bwinshi byama kanse akari keza cyane so product yacu yindi bidure ku mutima n'imitsi itwara amaraso so ni nziza kuko bayita corridors murasubiramo corridors ikuramo za cholesterol zidakenewe ikuramo cholesterol ivanamo ibinure bibi bidakenewe mu mubiri umubiri ukongera kwiyubaka neza cyane iyo uyifashe rero kuko ari fish oil uba wizeye ko irarinda ubuzima bw'umutima guys ifite 50% DHA 50% ya DHA uyifasha kubwoba ikagira 20% APA ifasha ku mutima niba ikintu cyamfashiriza umutima kikamfashiriza ubwonko ni cyiza kabisa amaji menshi kuri korera korera cyacu yindi bayita mayichoto kera wakundaga umuntu mukamwita ngo ni switi switi ni bomba switi ni akantu k'akabombo kagurisha nanze kuko bameze mu rwanda tugura se mwana umugore ngo ni switi ni akabombo umugabo yakuryoheye ngo ni switi ngo ni hani hani bya bintu by'inzuki inzuki zigenda zikorakora hari niba ukunda umuntu wawe umwemera mwite mayichoko subereze abwire mugenzi ati wa mayichoko so iyi mayichoko rero yazanye agashya kuko iri mu imbuto n'imboga kandi ubwoko bwinshi biri kuri levo yo hejuru iyo ufashe izi mbuto n'izi mboga ukaziha umwana ntabwo waraguze iyi chocolate brings tugomba guha abana bacu kuko ni alkaline izi ni iziriya sida niba ukunda umwana muhe mayichoko niba ufite abana muturage afite ibibazo bahe mayichoko aho uzaba wizeye ko ubuzima buzagenda neza so ni product ya nyuma bayita raven coffee ni bande banyoye kariya ga kofi akumva kararyoshye bamanika akaboko twumve bakoma amashyi twumve reka babwire mwa bagabo aho muri guterera ijoro ni muri buhasiga ni abagore ni umusase zakava kuri matora ikawa yanjye ndayizi ndayizi iyo uyinyoye imiyoboro yose irafunguka y'umubiri umubiri ugakora neza hariya harazitira akazibuka abitwaga ba mukaga cyangwa akitwa ba nyiransibura ba bantu ni ba wasafi abandi hari amazina bagenda babaha ngo ni ba niri ariko ni product ku bagabo ni boosting ya enhancing sexual vitality ariko ikongera n'intanga sperm zikazongera kurama iyongera sperm motility rate so amazi menshi kuri product nziza bakara abantu batatu baza kuduha kujya kuri produit baratubwira ese koko zirakora ese koko zimenyera icyo zakumariye ese zigize icyo zikumarira ubu hari icyo wabwira abandi so ndaza guhamagara mama dorote yavuye muri congo ni mwarimu mama dorote arahari urahaguruka uze hano yes come come beside do you have testimony yes please come ange where are you ange where are you praise come ntabwo dufata muri kongo gusa turaza gufata n'umugabo umwe n'umugabo umwe n'umuryango good mwese muze hano muze come and come ange come muze ndabashaka hano buri muntu turamuha 2 minutes atubwire if the product are good or are good dukeneye kumva ubuhamya tumeshire ngo produit zacu ni nziza cyangwa ni nziza cyane so muraza hano come this way abaganira mwihangane tugeze mu mwanya ukomeye wo kumva testimony muri carano muri sitiya products zacu ni nziza cyangwa ni nziza cyane so we want to hear that tugomba kubyuma na extend a little bit okay yes it is no problem so we start from here sit behind okay turatangira kuri uyu agiye kutubwira icyo products za mu marine mo kwezi fashe please stand up tell your people French, Swahili, that you can understand, no problem. Basalimie, waambie, uko na muna gani sasa hivi? Jambo kwa wote. Mwraho mese.
Kiswahili ni mzuri sana. Mie ni Mama Rita natokea Goma. Mama Rita natokea Goma. Bwanangu Claude Jedezeka adere mu Alliance. Mugabo wanjye nawe apuraye yitwa Claude nawe akize muri Alliance amareka akaboko tumurebe. Ari handa. Jambo. Akiza na maprote muri Congo. Nilikuwa na shida. Ari mfite ikibazo. Nilifanya miezi ine bila kupata refe. Nari maza miezi ari najya mu mihango. Sina mimba, sina virusi. Hatui na mfite kandi nari mntaracuze ahiri mihango narayibuze. Nari kinini mwa yeso. Wakati nilianza kujui juma mbili bakisha regime kanda. Nimwe ziprote minsi biri mihango ngo. Na nilikuwa wakati ya operation. Numvaga nta ushake mfite bwo kubonana n'umugabo. Niko sikia kama analilumiza njuma. Numvaga wagira ngo ni icyuma nte. Kisha pale maze kufata prote numva uburyohe ngo pi. Abasime. Muna kubare sana. Hari umuntu yabyaye mu batisimu? Naye alikuwa na problemi ya sinusite. Nawe yarafite amasinusite? Wakati mama yake nikamusensibilize akadere. Mama we ajya muri systeme. Mutoto alianza ile mapodi. Umwana atangira mapodi. Iko na respire mzuri. Oba meze neza. Amazi menshi. God bless you. Na mwingine mkuu wake aule. Onde? Alikuwa kapa directly ni malali analala na kila mtu anajua kama iko na. Tega mu mihanga kareba kaja muitara maseru bagatome. Alianza complete. Oba meze neza kubereje gukoresha complete. Kama nashukuru sana. Ndishimye harakaho Francis wazanye imiti. Muna kubariki sana. Muraho neza. Muraho neza. Habari za asubuhi? Njewe ni Ani. Mvuye Goma. Nitwa Ani mvuye Goma. Wambyaye ni Papa Claude. Claude niwe wambyaye muri business. Raise your hand. Kutagira una pokoro urabyara kabisa. Ni pare wa mtoto wangu. So ya yabyaye umuhungu wanje deno mwebye mwana wanje deno mwana wanje ramja. Nilikuwa katuna pita mina natoka ku proclamation mtoto nikapitia kwake. Nari mvuye kumva munota y'umwana nuko nyuriwe. Sasa ule mtoto uko na miaka 4 kila semena alikuwa kana amygdalite ya mshingo. Kila siku ni fievre kupanda. Mwigihe ibibazo byaravukaga ndetse na fievre na amygdalite na hano muri za thyroids nkajya kugira. Buri cyumweru yarafunganaga mu mwogo kandi akagira n'ibibazo. Mutoto alikuwa nakunda me sikuwa na yako uko na ya mshingo c'est seulement la fievre. Yararyaga ahandi bimanuke ariko yarafitemo n'umushwiza icyo bita fievre umushwiza. Nikapitia kwa nikamwambia no parce que mimi niko nasema ndatia makuta fasi mwani eneza hata $600 nibebe mtoto kusumake njo hospitali ya kwanza Mgoma. Navuze ko ngiye gushaka amadolari nka 600 namujyana mu bitaro bikomeye bya Goma kuko narwo umwana agiye kumfana. Sani nifikaka mina salimia babake, akaniambia via Alliance juu ya ima produi. So, baamu ya ima produi ya Alliance, nuku giza mkayo? Sani nisikia importansi ya ima produi. Maze kumba kamaroka yo? Si kufatanaka na via business. Ibija mafaranga sina vile mje? Dabobu la sante. Na wanje kurobuzi mabani. Mena nikamu negosia, nifatia ta komprime kumi nyanze, akakatala. Maze wamba marila ugafunguri ipa, chukajumutu nini kutupiese, mutiparanga. Nilifaa ngufu yote. Nara muterese wapi? Nikatafuta makuta juni adere nipate tu kit. Nashatse kashi mbaraga zishoka ndiye ko nabo nigikare to cyose nje no muri system. Mungu akanisaidia nikapata makuta na nikabeba bwana wangu kya tuadere. Mana namfashije amafaranga ndaye abona amagaro mugabo tujya kwinjira muri business. Tulianza tu ile kit. Tujitangira paka ya mbere. Ça fait 2 mois amezale le problème. Ameza biri umwana meze neza. Mwenzake na alikuwa na hemorragie. Ndi yarafite ikibazo cya hemorragie ava nyundi dakama. Bo kama yakata paramani litumisha dawa mubaya. Me ina promettre déjà mtoto achanza sikia mzuri kidogo. Mwana mnayatangiye kumera neza kae na kibazo afite. Mie sasa. Nanje rero sasa. Kila kulamuka asubuhi, respire.
mina sikia umu munaluma sana. Narahume kaka kumbahanga harani ya kami chai. Sikujua kama ni marea au kama ni matrompe. Hakuna rinzi ni warimi yo waranhanga chani warimchi kuzibaye. Nilianza kunyele maprodui, nikasikia kameme mina niko bien. Utanje kuma maprodui nufuzuma utanje kujenda neza. Mena mbo. Juu kite tulikamataka nikakuwa na bembeleza dawa isiishe mbio paske sishere. Nikaita tukawafashi na mbaka hoka mgeka mgengo vitazashi na kuwa kuwe lakuwe henda. Ado, njoo nikakia komprandri kama nilistumikisha mubaya tena bilisha la muka. Nikakuwa na viko lishire na vini umbali kanje kuka. Na mwana nisetia kuyua vile ni mama, Bea. Ananinesha kama tulitumile madawa mubaya. Mumuga anga kure na Faisa ya liko tujatuja na kuri goma, muhamashi. Na mungu ya kwa kukode sharani nukarimu tanjira kuifatane. Donk saa tena ndarudia ifoni use kite na nirespekte kile. Njeze yo na njilakoresha kite neza kandi njikoreshe mungu ya bimbe. Ya ine nikikula kidogo situ wali tu sa gastrite. Njiri wazo mjia masite mjifu. Me omwe ile, ile ayo isha isha kabisa. Njibjara shise kabisa. Jemanshi tu. Zinu pyo subundarja na chivazo. Antuka alianse uge. Amma alianse. Mimi naitwa Dorothy. Niko muongozi wa somo kubwa ya Goma. Niko na watoto 2000, karibu watoto 2000. Ndio muyobozi w'ikigo cy'amashuri gifite abana hafi 2000. Aho mwigeze kutubona mu foto twigisha, ni umuyobozi w'ikigo gifite abana benshi n'abanyeshuri benshi. Sasa bo ni kasikia mwili yangu mwili haiko bien. Mva kumuruta meze neza. Nikenda nisha wakasema niko na diabetes. Jeze kwa muganga wa sanga mfite na diabetes. Na kere inaanza kukwe na piga mbiyo. Numutimu watanjie kutera chane. Nili kamatama dawa. Atuka nika gaspia franka mingi sana. Nataka na mafaranga menshi, mbrimiti mnyenshi, henze mubita rukita. Kwa jinsi, sawa nenda nipima tena, kama tu nimedanganyika sagisi nimekula kakamera pale. Bana kutana tena bidisha panda. Mina ishuliza finali kama. Na japa wa mganga wa sanga mjia asa amuse. Ngiwa zumusi ndi kweli jeziru sororo. Sasa ni vita isha motele gani. Visa agenda mi. Nikaendelea tu vile kumwisho. Siwa yeni likutanaka na jukulote sana pata informasyo. Kache ingu vita nina krode. Tunakwaka mkikundi kimoya. Tukwari kumwe mkulebe moya. Kwa kumwe klabi mwe. Akasima, nilisha pata siri. Hamba tana, mpanahonyi wanga. Mimi kamambia kweli kami na kunywa kweli dawa. Tasikia mwili pia. Hati mbinyo ye koko na kumameze sawa. Kuna niko nasikia mifupa mwili yote. Kono mba halbose mbabara mahamma. Mishaka alibika. Kanambia ese ye. Nikasima bantu, Franka liko njita acha. Nikakamata Franka, hili hile sikwa niambia. Nikamuse. Nikamambia sasa. Mbaranga dabiku. Sasa. Dabi kamata mbona ikarto kyote. Kwa Roberto kuse ndo mwane. Nani muganga nani Alfred? Si Alfred koko akona na Claude akaniambia mimi nishauliza Papa Francis ipare ukunywe hivi ukunywe hivi kunywe. Na maze kubaza Papa Francis yambiyukuza bima mu gihe tukabumeza. Nikakunywa. Dabi kisha this man. Je mweru bibiri kusa. Nilikuwa kwa sabi nafanya tu hivi. Kama saa imuko mnasikia mifupa angu. Keke. Minakuwa na uchulisa sasa. Hii mifupa angu nini? Simunasikia nini nafanya. Amabi ya kibazo wa reskari. Yaza mkakaba mfashe. Nono wa watanjira. Musuta mayu mba nani kibazo saa imba. Yumba ni mikiturika. Habi liye tena. Mpirachira. Nikaendaka kushibi kusema hii kipimo changu cha diabete. Mbwa nende nijipimishi. Haka jia kupimisha diabete. Mie peki. Nikaenda kuli. Yeye ilikuwa matroasa inakuwa 50. Diabete jira kama mlima ngara tena jira kuita mwisho na mirongo ta. 50. Shana mta. Mimi nafanya na siku siende jipimisha ndio niko nasikia force iko bia diabete. Mvimbara gazi likuzisukari likujenda roho. Ndio kabisa. Hapa mimi naweza sema Mungu ashukuriwe hiyo. Mimi nawazia vitu viko vinaenda. Bali shemwe kabisa hiyo ndio imeza. Sikaza kujapa vitu vya mwisho. Hapa sasa ni kitu wa mata mata. Aikari pale. So watatu. Mnaoneza. Habari za asubuhi. Naitwa Angelique. Hapo ni Ngabire Angelique, niko mwanafunzi pale mu university kwa doktora. Njewe rero ubu ndi complete nkuko muganga yarari kubivuga hari project yageze ntago yatinzeho
yavuze ngo iproduce kwa complete mbese yuzuza nicyo ya mimi niko complete nimepata kare niko complete sasa kama nataka unipime uone harimo nabanyita mama complete abandi banyita complete mbese nicyuzuza mu magambo makeya wamoja wanasema niko complete mama complete niko mzuri sana. Sasa rero ukuntu ngiye byagenze hari umuntu umwe wa mbere nk'umumarayika cyangwa se Imana yatumyeho nyuma yaho nayimaze imyaka 13 ndwaye icyo bakunze kwita dysmenory. Imyaka 15 nimekuwa nime 13 nimekuwa vibaya sana kama mwezi unaisha naenda hospitali na rumwa na rumwa na rumwa ya malepe so lakini nimekuwa mubaya sana. Guhera mu wa kabiri segonderi njyewe uko nari mbayeho buri kwezi nagombaga kujya mu bitaro cyangwa se nkajya muri icyo bitaga infirmary muri segonderi kuko nabaga mfite amaregre menshi cyane ku buryo njye nambaraga za pampa abadamu barabizi iyo wabyaye hari pampa wambara ntabwo ucyambara cotex njye nambaye pampa imyaka 13 yose kandi njyewe ndi umukobwa hageze igihe oya uko byagendaga njyewe nabaga mba cyane amaraso menshi cyane hanyuma kandi nkaba ndiyara mvomisa kandi ntashobora kugira ikintu ninjiza mu kanwa bivuze ngo rero kubera ko uko natakazaga nagombaga kujya mu bitaro ngo bampe serumu bampe amazi kuko nabaga natakaje kandi ntacyo ninjije hasi naho niyambariye amapampese urumva nabaga ndijene muri segonderi mu banyeshuri bagenzi banjye nta muntu utarunze mu kigo ku buryo natsinze turonkome ahantu banyohereje kuko byari ibigo bibiri byegeranye muhengeri direkiteri aranyanga aravuga ngo uwo mwana simushaka bitewe n'uko yari asuzugaye aravangura impamvu ni uko buri kwezi njye nagombaga kuba nteje ibibazo mu kigo urumva rero nanjye nageze ubwanjye ndiheba muri sosiyete numva sinzi icyo ndi cyo imwe mfata ida irasumu ya panya babicisha imbeba ndayinywa ariko mu rugo baramfata kuko nari narihebye mu buzima numva ntacyo ndi cyo kuri iyi si kuko urumva kugira ngo nambare pampa rimwe na rimwe byarambaguraga bikanje na nkumva sinzi uko bimeze mu buzima bwanjye rimwe rero hari ku wa gatatu saa 12:45 hari umwarimu wari arangisha imodoka arambwira ati ariko wazaje bakujyana ahantu bagufasha ubwo muri iyo myaka yose naciyemo urumva kuba ndi muri kariyeri medikali negereye nari mfite ubushobozi bwo kwegera abaganga bose bashoboka b'abajenekologe mu rwanda narabegereye bishoboka njya uganda murago hospital njya kenya ngo bapimire barebe niba nta byuma bafite mu nda hose barabura babura ikintu na kimwe barambwira ngo ufite desorganisation des hormones bakampa imiti nkanywa ariko byose bikanga umunsi ku wa gatatu rero saa 12:45 umuntu arambwira ngo ariko wazaje nkakujyana mu mujyi kuko hari ahantu numvise bavuga ngo amaproduit afasha nanjye ndamubwira ati yaba iby'abagorozi yaba ibyo kwa muganga nta na kimwe nafashe ibyo ngibyo noneho ni imana igiye kuza kunyikiriza arambwira ati nyamara wagerageza amahirwe bwa nyuma imana nanjye mvugiramo kuko ndagenda kuko ubundi nari nanze arangije arantwara aranjyana baransobanurira bageze kuri complete baravuga ngo ifasha amumaregere mu bagore ngo ariho n'umugore yafashije amamiyoni nanjye nabwo esike mushobora kumpa nimero ye njye nkavugana nawe ibyanyu simbisha kuko umuntu abisobanuraga yari umwe yigaga arishitekitire ndavuga ati wowe kutari na dogiteri uransobanura gute mwiyemeraho cyane mwereka ko njyewe mfite na background ya kariyeri medikali arangije arambwira ati wowe reka nguhuze n'uwo mumama uwo mumama arankungira nawe arasobanura arambwira ati wa mukobwa we simbuzi nawe ntunzi sinajya kukubeshya rero icyo nkubwiye ni uko njyewe nafashijwe byaramfashije nawe gerageza nahise nishyura amafaranga nari mfite mu ntoki barayimpereza ndagenda ndayitangira ni mu kwezi kwa mbere sinavuye cyane kwa kwezi kwa mbere nta nubwo nongeye kuruka no kuvomisa ariko ububabare ntabwo bwahise bugenda murampera amashyi yo produit urumva rero naravuze ati ubanza bya bintu bitangiye gukora urumva sinabaye nkijya mu bitaro mama ndabimubwira ngo ntuno uko utagiye byagenze gute bose baracanganyikirwa ndavuga ati hari imana irimo irakora ndimo ndanywa akagaga produit barapinga bose mumva bapinze ukwezi kwa kabiri sinongeye gusubira mu bitaro guhera uwo munsi kugeza n'iyi saha sindasubira mu bitaro rero mfatati ya kompiti yamfashije niyo yankijije kugeza n'ubu n'iyi saha na mama namuhaye si 24/7 nawe imitsi yaramuzengereje na petit seri nawe yabaga uwa mbere wa nyuma ku ishuri muhereza amayicoko ubu basigaye abo wa gatanu ntashobora kurenza umwanya wa gatanu mbese product za alliance ni imana yazizanye binyuze muri francis murabimera amashyi last one
Jambo. Bravo. Na majina ni Prosper. Nitwa Prosper. Niko na BA na niko mwalimu wa anglais. Nijishi kwa Kiingereza na tunzi goma. Alafu mimi na pia kushukuru kwanza Mungu kisha Alliance. Naje kushimira Imana kwa ile kunyaza nyaraya. Mama alinizala. Tangu mama alinizala aligonjwa stoma. Mama wangu yeye alikuwa ajifu na depuis alinizala mpaka 30 alikuwa na gonjwa stoma. Miaka 30 yose alikuwa alifika hicho mmerana na mjadala. Alikuwa kukula chakula nilikuwa mai na chakula kidogo sana. Ndaga tuteta yeye una katumwa na amazi. Sasa aligonjwa vidonda mdungu yarafiti bisemonda. Baba alifanya mai yote mpaka kaperde 4500 dollars. Baba yarajerageje ibihumbi 400 amadolari biratakara ariko wapi hapo mama niyeje. Sana kutana Claude na uye na Claude kwa association moya. Association twari kumwe mo igoma. Kisha nina mwambia mbona mama nakaribia kukufa. Kumwona mama je kufa. Sasa nika Claude akaniambia huko association moya inaitwa Alliance. Claude yangu ni Alliance na inaweza kusaidia mama. Ishobora kufasha mama. Nini kama mpinga sikubiki. Anda mpinga sewe uweko uwe mprofeseri ukimji mpuzula mwuzi. Sasa Claude akani sensibilize, akani fundisha, akani onesha. Claude akameza nyele kuhamia nyele kano mbiza mga produi. Alafu saa nilielewa nikenda kunyumba. Hanyuma ndata haa. Saa nifika kunyumba abo. Baba ni wa assemble, mama ni wa assemble. Wanatua stimaki Mungu sana kwa waletia madawa hiki. Keze murugo nsanga papa, mama warasenga wose, imana kuba miti wakapa kuyuma viragoye, wakaki imana hundi cheza kiozi. Alafu nikambia mama hii dawa itakusaidia. Mkira mama iprodui hasa kumbasha. Mama kaitika lakini baba kakatala kasema. Mama rae mealiko papara yaka. Sasa juni mweze sikumonesha lile la profia kupata mwana. Habu nikize mwere kinyunguzi wa mara yansi na asha mwere kumuzima. Nyuma. Awa kuweza kutika tu. Ayanga kuhifa tara hiyo. Sasa tulikuwa na ndoa kunyumba. Sasa tulifanya hile kalikile ya nani ya vile mariaji pite pie. Nikambia mama hile pesa yulu. Hacha tuipitishi baba likatala. Tupitishi hile pesa yulu mwile hile plan ya devi ya mariaji. Alafu baba yetu tamonesha hile makuta na tunatia ndani hile ya. Haru mwukwe hile tukwako mwuri pisha hii mwukwe tuza kujira kanturenza hao kujira kutuwa na hama faranga hiyo pishira za Claude. Alafu nyuma nilienda nikona Claude. Ajie kula Claude. Nikambia Claude basi pesa hii kidogo napatikana. Ya Claude kama faranga machia ya wanete. Joyce umpatie dao. Mkeje umama Claude unje kumula mira mama. Claude akaniambia ule mama wakulete kwanza. Claude alamu kurubanduza ne mama. Mwonesi hila tatumiza hile dao. Tumiri kukwaza wikoresha. Sani hileta mama. Mama muza nye. Sasa kume mama likuwa na ingine siri zake mingi. Na ingine bitu ya wana yake, siri za mingi mnyumu. Hakupenda kuniambia. Sasa tulikutana Claude na Alfred. Alafu mama kasema mie na rafiki yake mwanamke tuende inji. Hanyuma kumbi mama ya rafiki vindi. Jiyo mchumba na menye na hanyuma tuwe na Claude. Jewe anawanza tukijizayo. Yivuga ni na Claude akubugiru kwa mirewe. Sasa alimwambia wakamfundisha, sasa alimfundisha akafurahi. Amubwira byose amubwira uko bizakemuka arishima. Nyuma tukarudia, mwile tukakosa pesa kidogo tu. Tutahana maproduit make, pesa kidogo. Kwetu tuta mafranga make. Nikambia Claude, hii pesa kidogo mie nitaileta siku mbili. Aya mafranga make yabara gaho genza ya sana mu minsi ibiri ariko tuye kiti tuitaha. Walimpatia dawa, mama anaanza tumiza dawa. Mama anaona raha kunyuma. Mama alikuwa zikala kukiti msaloa analie bwana yake hivi mama yararaga byagari muri salo kaguria gate hari yataka buri gihe igifu. Lakini leo baba niko naanza ona siku tano mama aliona na furaha akaniambia mtoto wangu ufanya vizuri sana. Aliko mama muona hii shinde achini mtenda papa akashaka baba alimuona. Aliko na kula chakula yote. Hivyo kuna hiyo salarija. Ndona kunyumba kabisa nasogelea bwana yake hasa. Amen. Amekuja yeye na papa. Mama acceptable et à suivre alors ils veulent vérifier. C'est pour cela que grâce aussi à l'accord de Francis et son équipe, vous qui acceptez d'aller aussi en RDC, en tout cas tous ceux qui sont ici qui ne sont pas encore partis là, ils nous rendent des mauvais services.
Parce que when you come from here to DRC, people from there, they see that business is serious. And they see testimony, le témoignage de Maman Béatrice from Roi Faisal, the pastor Joseph, Maman Godios, Madame, the lady who was there, she's there. Ces témoignages nous aident à évoluer. Et voilà comment, grâce à cela, yes, j'étais enseignant. Comme masters, on me demandait d'enseigner. Mais après, j'ai vu qu'il n'y a pas évolué en espérant seulement au salaire. En tout cas, et je le dirai, je vois que tout le monde, vous êtes jeunes, c'est la chance d'avoir ce message en ayant cet âge ici. Oui, avant. Parce qu'on se décide au moment même. Et c'est comme ça que je l'ai fait. J'ai accepté de laisser l'école belge où je recevais vraiment un montant. Et j'avais l'espoir d'évoluer. Mais je me suis dit, non, ils m'exploitent beaucoup. Au lieu de créer ma propre activité. J'ai commencé en quittant, j'ai créé l'entreprise, je dirais l'industrie des saucissons. J'ai commencé, mais une année après, j'ai vu qu'il n'y avait pas vraiment, par rapport au montant déjà mis dedans, jusqu'après une année, il n'y avait pas espoir que je récupère cet argent dans peu de temps. Et même la suite, la machine peut s'endommager, peut. Tout ça, j'ai vu ce que disait Dr. Francis. Les personnes construites dans les relations, là on ne perd rien. Et voilà comment nous sommes en train de regagner les relations. Je viens de Bukavu, à la maison c'est comment, mais je suis allé à Bukavu seulement pour renforcer les relations. J'accepte de payer. J'accepte de participer à certaines fêtes, soit des amis ou des familiers. Je donne de moussada, les aides. Mais je sais que, après avoir donné, moi aussi, je vais revenir pour ce business. Ah oui. Et ils vont dire, oh, Claude, donc, voilà. En tout cas, c'est en bref. C'est beaucoup à dire. Mais à tous mes amis, tous ceux-là avec qui nous sommes venus à Coma, vous savez, il y a un problème. Quand on est ici, en train d'écouter Francis et de voir tout le monde, tous les teams, on voit que c'est facile. Mais ceux qui ne sont pas ici, quand on les rejoint là, ils n'ont pas ce message. Et pour les convaincre, il faut revenir, y revenir, ne pas se fâcher, ne pas se fatiguer, revenir, même s'il refuse aujourd'hui, demain, après-demain, c'est sûr qu'il va venir. Et donc, à tous mes amis, à tout le monde, tenons fort. S'il accepte, tant mieux. S'il refuse, on ne doit pas laisser, on doit continuer. Merci beaucoup. Merci. Pour la team inatoka Goma Musimame, team ya Goma, so leo amekuya na timu kubwa sana. So hao wote wanatoka Goma. So makofi kwa hao. Asante sana. Moya anatoka Bukavu, director. Kuya. Huyu ni representa wa timu kubwa sana. Tuambie. Bukavu namna gani? Unaona timu namna gani? Unaendelesha business namna gani? Bonsoir. Bonsoir. Je réponds au nom de Joseph Kaliba Ngeni. Je suis enseignant à l'ISP de Bukavu, au département d'anglais. Il y a un autre de Bukavu, et je suis aussi le président régional de notre association des enseignants d'anglais au Congo. Je suis président de l'association des enseignants d'anglais au Congo. Alors, peut-être que lorsque Francis a demandé aux gens qui sont venus de Goma de se mettre debout, vous m'avez dit de me mettre debout là-bas. Yeah, ça ne vous étonne pas, n'est-ce pas? Yeah. C'est pour dire que
un leader, un chef n'a pas d'identité. Donc, les 10 provinces que moi je dirige à l'est de la RDC, je me trouve déjà parmi ces gens. Donc, si vous demandez. Jewe Nyobora, province Inara, Ichumi, Zomuri Congo. So, abo bantu bose nshinzwe rero nagiye nshyiraho abahagarariye intara mu bijyanye no kwigisha icyongereza muri Congo. Ufite intara icumi zo muri Congo, Nyobora, province icumi za Congo. Amashyi menshi kuri uyu musaza. C'est pourquoi, alors, lorsqu'on a demandé aux gens, moi aussi je me suis guidé. J'ai reçu le message à partir de Goma, à travers mon ami Claude. Nabonye message iturutse kuri Claude ivuye Goma, inzangaruka. Il m'a demandé dans le cadre de notre association de venir écouter le message de Francis. Il savait quoi, il dit, d'offrir une âme à l'association et à l'angle de Nyoboye, quand il vient chez toi, tu mets la France, la casa de la guerre, pour dire à l'énergie de son Coran. Nous avons réuni quelques enseignants de l'association là à Goma. Toi, les trois, où j'avais un nouveau venu, ils ont promis, même si tu mets les trois, où il y a eu Goma. Ça faisait très longtemps que moi j'attendais parler de l'Alliance Motion, mais en tout cas, j'étais très réticent. Mais ce jour-là, j'avais pris une décision et un engagement. Ariko umunsi nimara kumva présentation ya team yaje Goma ikigisha association batumiwe na Claude natangiye kubyumva kandi bikunda ndetse niyemeza kujyamo. À Bukavu il y a déjà qui sont dans l'alliance. Bukavu déjà rien sur rien n'abantu bari muri alliance. Mais moi je ne suis pas entré à travers Bukavu. Donc, je me suis enregistré à partir de Goma. Ariko sinigeze mbinjiraho nakize nafeye kwa jana ninjiye nyuze i Goma kwa Claude maze kumva message ya timu yari yavuye mu Rwanda. C'est dans le but de soutenir d'abord l'équipe et donc l'équipe de Goma en tant que responsable pour qu'ils voient d'abord mon implication directe dans cette affaire. Mwumva ko nimurana n'iyo ekipe yanjye isanzwe iri na Goma dukorana mu bijyanye n'iyo nsenyoma bizagenda neza kandi narajoyininze n'abandi bantu bari kujoyininga. Alors maintenant je suis rentré à Bukavu, là où j'habite. Ubu ngiye gusubira Bukavu aho ntuye niho ngomba gusubira ndetse j'ai réuni les enseignants de Bukavu. Already? Yes. So nasubiye Bukavu mvuza abarimu bose ba Bukavu sasa. Alors il s'est fait malheureusement que c'était pendant les vacances, il y a des enseignants qui sont déjà partis en vacances. Kuko turi mu biruhuko hari bamwe bamaze kujya déjà. Il y a ceux-là qui vont venir, peut-être après les vacances, ils vont aussi recevoir le message. Mais de ces quelques personnes-là que j'ai réunies, il y a déjà deux qui sont prêts à l'adhérer. Déjà, on attend de vous dire que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit. Et je comptais déjà venir avec eux, ils devraient être avec nous ici. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit. Mais il s'est fait malheureusement que moi j'ai présidé ici il y a une semaine, je suis ici il y a une semaine. Alors, ils sont restés comme ça, mais de mon retour, je vais les rencontrer et ils vont s'adhérer. Francis va le voir dans le système. Alors, comme ils sont encore un peu réticents, mais nous allons continuer comme Claude l'a dit. Et nous, à l'interne de notre association, on a dit on aura langue avec Francis. Nous allons faire le tour de ces 10 provinces que notre association existe là pour faire passer ce message ici. On fera une pierre, deux pierres. Au même moment que nous rencontrons les enseignants et nous faisons aussi passer le message. C'est ça notre projection. Kuko dusanzwe dufite projet nini ifite n'abaterankunga yo kuzunguruka provinces zose icumi tubigisha muri gahunda yacu. Tuzadufata ibuye rimwe ry'icinyoni ebyiri tubicaze tubabwire ibyatujyanye ariko tujye tuzamuzamo na message ya Alliance kandi tuzabinjiza. Parce que notre vie comme les responsables, nous voulons quand même partager avec nos amis le même raisonnement de ne pas être trop dépendant. Donc de commencer à cultiver cet état d'esprit-là, auto-dépendance. Dans l'association, au lieu seulement d'attendre des aides de partenaires, nous pouvons même commencer à organiser nos activités avec nos moyens de bord. C'est ça notre objectif. Et que tu as quoi, alors, tu as aussi gagné, tu as fait un chanier, tu as fait un chanier, tu as fait un chanier, l'association. Pourquoi nous disons cela? Parce que nous avons constaté avec Amertime que chaque fois qu'on appelle les gens pour une réunion, il demande d'abord, est-ce qu'il y a de l'argent, est-ce qu'il y a le transport, est-ce qu'il y a à manger.
abantu bamenyereye za nama iyo bajemo baraduha tike harimo ibyo kurya hari iki turatangira duprofita za nama ibyo byo kurya n'ibyo kunywa na transport tubakubitiremo message bamara kwiyubaka bakabyumva bashobora nabo kwinjira muri business et parfois ils ont raison parce que avec les salaires de l'enseignant qu'est-ce qu'il peut faire donc parce que tu connais beaucoup mon chara wabarimu bari muceya. Mais nous sommes convaincus qu'à partir du moment où ils se plongent dans le business, ils ont déjà les moyens. Les appeler à, une petite rencontre, ça ne sera pas encore difficile. Il y a des mandelots, puis encore des transports. Et la preuve, c'est que parmi les gens que vous voyez là-bas, Francis n'a pas payé les transports pour ces gens. Ils ont payé les transports, aller-retour, et vers ce PG. Alors vous commencez, ça commence déjà. Avant, chaque fois qu'on appelait les enseignants à Kigali, ils s'attendaient au transport aller-retour, ils s'attendaient aussi à la restauration, tout ça, tout ça. Mais déjà, ça commence. Donc, c'est ça, je n'ai pas à, mentir, ce que je n'ai pas encore réalisé, je n'ai pas à dire, ce que je dis. Kandi nawe akavuga ati n'ukwereza ngo yefite ariko nabonye na hariya yabonekamo bya bintu buryo yasubwiye uzize ibyo abagere kuzabya n'amafaranga aho sanaza guhamagara aho rwo dushinga gafite ejo bundi yicaye ku nzu rwose ameze gutya bujye yemera ni makaravate so Phineas afranga atambukaje hano atubwire uko byagenze yatangiye business ate kandi ubageze so amase menshi kuri Phineas. Ntabwo izeraga rero ko nabishobora ariko icyo nshimira iyi bizinesi yacu ni uko udakora wenyine nubwo nagiye mpura n'abantu basa neza aho ndi ntinyakwibwira abavuga ngo umuntu yamubwira kuko ibintu akabijyamo kandi koko umusaruro ukaboneka ntabwo rero byangoye cyane nari nsanzwe ndi umuvandimwe wa Dr. Francis ngira amahirwe nsanga yinjije n'abandi bantu bakomeye bazwi ba pasiteri se bikwiye aba mama bari muri bamwe twagiye dufatikanya umunsi ku munsi ngero ntabwo byangoye amezi atatu yonyine ninjiye muri iyi business naguze rava fo byatumye rero n'utashaka kubijyamo yibaza ngo kubera iki abantu ntabwo babyumvaga kuko njye nabyinjiyemo ndi wa muntu abazi mu bicuba ntabyo nari kubona nabyinjiyemo nari mfite umuryango ariko umuryango kubera ku buryo mbagaburira bari bangiye kubaza ngira ngo ku bagabo iyo mvuze icyo kintu mwumva agaciro kandi iyo umugore asubiye iwabo uzi icyo usigara muto biba ari ikibazo gikomeye maze mpa amezi ane yonyine nari nagiye gukorera hagati y'ibihumbi 500 n'ibihumbi 700 mu cyumweru kimwe byari ibintu n'umuntu atapfa kwiyumvisha hari benshi bahise basezera akazi bakoraga kubwo kwibaza ngo uriya muntu tuzi urwego yari ariho tuzi ko atagira akazi atagira n'amashuri ni gutya yakorera nayo mu maso maze mo amezi atanu naguze imodoka ya kabiri barande kuza GX sobo ni mwa kampani yacu amashyi koko mu kuri ni ibintu bitangaje ni ibintu abantu benshi babona bakagira ngo ni maji buriya Dr. Francis yaba atimaze kuguramo vewiti nubatsemo etaje mbamo mfite hama ngendamo hari abantu benshi kuri we bamuje se ngo bivaho kubera iki areba amashuri afite akara n'akazi afite akabona n'imodoka iciriritse ntabwo byamwurira kuyita
ariko kibaza ngo ni gute mu myaka ibiri n'igice Dr. Francis akoreye miliyoni 500 ni gute nge mu mwaka n'amezi ane nawe amaze kuvanga ufite mu modoka ebyiri arabifuza na na moto mu bimenye hanze aha murabizi ngira ngo nshimire Imana mbere ya byose kuko aya mahirwe ntazi ko ari kuzaza na hamwe kongera nkashimira Dr. Francis watugereye kure yabona ayo mahirwe akanga kuyihererana umunsi wa none ntabwo tubitekereza nk'uko twatekerezaga kera inzozi zarahindutse inshuti zarahindutse naho dutemberera harahindutse Pastor Sedikwi arabizi hari benshi twahuriye mu ndege bakaba ngo kuko indege ngo nuko ingana ngo twumva ko buri wese ngo aragenda mu ndege ye ngo n'undi ye kuko ngo tubona ko ari gatoya abenshi byarabatunguye abandi twageze muri Philippines gukingura igiko bararamo ntibananiye abo twajyanye bananiye ntabwo twasanze byose bikorwa n'ikarita ni ikarita nica n'amatara ni ikingura urugi wagerayo ugashaka imfunguzo ukazi abenshi rero hari byinshi twabonye bituma tutashobora kwihererana aya makuru ni amakuru meza ubu byibuze mu cyumweru ntabwo ushobora gukora miliyoni n'ibihumbi magana kandi nta diporome ngira abanzi barazi ariko nkongera nkagira ishyari ryiza wakumva Dr. Francis abona miliyoni ebyiri ku munsi kuki we nagiye ntabona imwe ku munsi ntabwo rero kuko tuzi imwe ko ariyo mukorera ntabwo tuzi niba munyuzwe n'ibyo murimo gukora umunsi wa none ariko icyo mpamya ntashidikanya ni uko nkurikije uko isi ya none imeze mba nanjye turi mu nzira nziza kuko aho twagerageje kugera ahandi dusanga bakizwa usanga ariri imodoka nziza ariri inzu nziza undi aririra ngo amashuri meza abana bigamo undi ariri imisoro akarigisa imisoro bamufata ugasanga byose biragiye rero mpamya ko turi mu nzira nziza kuko ntabwo tunyuranya n'amategeko ibintu leta yemera nibaza ko wabijyamo wese abiforomeje ko ntabwo uri guhangana na leta ibintu minisiteri y'ubuzima yamaze gusigira ati biremewe bikoreshwe n'abanyarwanda abikoresha no kuri mama warwaye diyabete baciye akaguru kubera diyabete kabona ubuzima bw'umubiri bwawe bwiza ntabwo hari ibindi wambwira ubundi nkabyumva ndamwumva nta n'ikindi wambwira ngo numve ko mama yarageze habi cyane itera udushinge rwo rwego yarageze ariko isukari ni ikijya hejuru ni ikijya hasi ibintu byose bisabwa nareba ku gafaranga aho ntangiye gutekereza ibiburya inzu ya miliyoni 300 ibiburya nanjye umwaka nayitangira wenda bikantwara amezi menshi kugira ngo yuzure si wacu mu muryango ninde wabishobora bitaro numva iyi kampani yaranzamuye igeza ku rwego ntatekerezaga ibuza n'abantu ntatekerezaga kuba ntagura nabo abapasta basaba abacuruzi bakomeye banabagaho mu gaciro development se ajya ninde bigura ukuri ntabwo soza rero ndashimira umuntu wari wese wicaye muri iyi ntebe waje kwifatanya natwe uyu munsi ariko nkongera nkashimira Dr. Francis watekereje kuba yaduhuriza hamwe mu mwanya nk'uyu ngira ngo twihe amashyi twese murakoze arakoze cyane Genius my brother from another mother mwongera amashyi so mu wakabiri tuza kwakira dushyiremo gender balance ntabwo yize cyane ariko yarakoze biremera dufite n'uwize cyane yarize amashuri arayafite yarakoze n'ubu arakora amafaranga yayafite ubu tuvugana afite benzi agendamo ihenze cyane afite aparitema i Nyamirambo zihenze cyane kandi ari no muri alliance ahagarariye branche ya kisimenti so mama beata metre beata Thank you.
You have to be careful. So it's not what I think you're going to have to do.
organs, harimo diabetes, harimo aging. Aruzi ngo gusaza si uburwayi, uburwayi bwitwa aging. Gusaza ni uburwayi, abarwayi gusaza ni ibiwe. Inenge itana warwe indwara yo gusaza. Kuko hari ibitangira kugenda nabi ku bagabo, prostate zigabyimba. Mu rugo akazuka buti kigashoboye. Ngura nigende. Abadaba, ikindi mwaje amaje gukurikira amafaranga. Mwakurikiye iki? Simbunda. Igihugu ntarasa rero. Ngura nigendera. Mens ugomba kuba uri siyo kuba utugenda uwo mugabo kandi ndishoboye ibintu byose bimeze neza. Otherwise, imyaka yabitera, diyabete yabitera, n'abadamu batangira kugira ikibazo cya menopozo na premenopozo, ubushyuhe bwinshi mu mubiri, kumva adashaka umugabo, za kanseri, ibibyimba, yewe no kubiha, kuko urugendo uri hagati gake, ukazajya ukabiha. So, hii, hano kuri turakumva ko turi abaganga. So bisaba rero product bita anti-aging. Si kugarwamo umuntu. Ukongera ukamera nk'uko wari umeze kera ugiye. Not only that blood vessels, za blood pressure ni izi ndwara bizitera nibyo ngiye kubereka. Nabyo twaje guca. Nahoze ndwana n'abakozi dukora ndaza kubabereka. But abantu baya fanti nize kare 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 ka bamwe kawa n'amazi. Kuko fanta ziri mu mitwe n'uburozi. Ntabwo ari njye wazizanye mu nimwe mwazisabye. Njye mbere nanze kuziza. Harambira abantu barazisabye ntacyo mu bahubwo uburozi turaza kubarogora. Ariko reka mubwire. Iyi niyo yizi fanti zimureba zirako. Uburozi buriyongera zishobora gutera na kanseri. Not only that, here there is a seat. Staffs, you can sit here, all of you. You can sit here. So not only that, number three, hydrogenated oil. You tell me to juguto. We hear you can see. Mr. Waku, you tell me to tell you that you have to tell me to tell you. So I tell you to tell you to tell me. Yee. Hari ko kubishora kuzaba ihenze yaga. Hari ko kubajije waka free. Guys, nabakora ariko ubu buto rero yo gucamutse kenshi guhinduka si. Aya ma izi mbuto turya n'imboga birimo ire, birimo NPK, birimo ifumbire. Aya mafumbire ubwayo nayo arica. Bateramo kiyodana detanye. Undi yo kiyodana urapfa. Uriye detanye urapfa. None babivanze mu mbuto n'imboga nawe urarugura. Urarica. Uri kunywa kiyodana. Ntabwo ari ibyo gusa, reka tujye kuri ifangiri y'umweru, isukari y'umweru, kugira ngo ihinduke umweru bashyiramo ibintu bibiri. Uyu munsi ndabivuga, kuko ndi iwanjye, ndatekereza kubigira muri hoteli. Bashyiramo ishwagara n'ifu y'amagufwa. Bashyira amagufwa n'ishwagara bagashyiramo kugira ngo isukari y'umweru. Hari abandi babizi ibyo byitwa. Nurya isukari ya white, very white, hari n'ishwagara n'amagufwa. Buriya ariya mavuka, amagufwa y'inka baraba bayagurisha bakayoza bagasya bagashyira mu bisheke isukari ikavumwera. Ukarya amagufwa utazi ibyo akozwemo nayo ibisimba ukarya ishwagara umuntu akumara agasukari ngo ka white abakire ngo murye y'umweru akazigaye. So iyi farini uko basya ka kawunga uko basya cya gikoma uko basya bya mafu ka kawunga turi n'ingasire iravunguka bivuze ngo iriya kawunga harimo ifu y'ibigori ivanze n'ifu y'ibyuma ka gakoma ni ifu ya soya n'ifu y'ibyuma barya ibyuma mwiriwe murabirya reka babirinje. So n'ibindi bitandukanye. In summary, ibintu bitera ibi bibazo harimo amazi tunywa kuko akenshi atari amazi meza bayatetse aratinda. Aya mazi arateguye ariko bashyizemo minerals, ntabwo ari opil ni ominerali, ntabwo uri kunywa piwa wota, uri kunywa minero wota. Iriya byongeye ibaye myinshi irakurwaza, zirava intenashonari nyinshi zirakurwaza. You have to be careful. So not only that, hari n'ingaruka z'imiti yo kwa muganga, madawa ya kwa muganga. Iyi nyoye nayo igira ingaruka kandi mbi kandi irica. Hari umwuka duhumeka utari mwiza, no oxygen everywhere. Hari inzoga n'itabi, hari stress, hakaza n'ibyo kurya bya saa sita. Ibi bintu iyo bikombayinze byica umuntu tukamushyingura. Muri mwe ninde ubaho atabaho buriya buzima? Ninde uvuga ati nta stress ngira? Niba utayitera, abagore barayitera, abagabo barayitera. Ku isi umugore wanjye niba utatera stress gusa, abandi bose nabo ntibayitera. Kugira ngo tujye kubona aho ngaho ariho ari ari kunyumva. Abagabo batera stress kubi, abakozi batera stress, abakozi bakayitera, umwarimu arayigira, umunyeshuri akayigira. Stress is everywhere. So umugosi umwe yaravuze ati no, ati genda ashaka kumenya impamvu kari agafamiye kishimye kandi mbona ari abakene batuye hariya mu kazu k'ibyatsi. Hanyuma bati niba ushaka kumenya impamvu bameze neza, zana nkwereke. Bafata amafaranga baraba 99,000. Bati yabona baraseka bati eh! Atari ko Imana ni ingume.
kuki duhaye kera n'ikera nyongeraho kimwe ngo byuzure jana bata ariko ntacyo turayeka tugiye kuyacunuza tubone tubona imwe rwa turashaka udubishana kompite ibihumbi igihumbi aho kugira ngo byuzure bacuje bakuramo 70 batangira kuryana niwe bahabwe byinshi watumye duhomba wirukanye abakiriya babarenga ikijisho niwe babateze batangira kurwana nyuma y'ukwezi kumwe umwami ahageze asanga bari kurwanya ingume hasi hejuru ati se byagenze bityo ati burya amafaranga atera ibibazo kuri nza kutanyakira kuko abantu benshi babeyafite bafite stress n'abatayafite bafite stress so nawe rero wapfa kuyihungira kuko tubana nayo iyi ni serire nzima iyi ni serire yamaze kuba damage by let me tell you this iyo utaramenya ko bitera stress wumva nta kibazo urebe ko abantu bagera ku miliyari fanta niyo mpamvu radio cause ayi arakamukumva irinjiye wajya ya mashukumva kiyodani zirinjiye na detani wajya bya byo kurya byagiyemo ya miti wajya kakumukumburiye yasi tuyana dufite ifura gahunga tugacoma mu ifuru ibyuma bigashya ariko dufite n'imashini zacu zitavunga ugakanda uko imashini zisya iravunga so umugabo umwe yasabye amazi yo kunywa abana batari koko dufite amata bose uhaguha amata ariyo ati yo ati muri abana beza ntimuyazane amwe igikombe cya mbere amwe icya kabiri abana bazirusha kuyamaremo yaguyemo imbeba n'ubundi wacu ntibaririyemo maze ibirahuri bitatu ntiturahaga nigaragura ati igikombe nta kimena kumena igikombe cya mama akanda ari cyo acira mu ejo bundi umudamu yageze mu rugo asanga kirida zashize hasigayemo uduti dutatu hamagara umukozi atupfuka mu hariya turi kirida nayo izanira tubishize ite ati yeye ati kubera ko namenye ubwenge ati si abana bawe ati kubera ko namenye ubwenge nkajya mukoresha nkadusubizamo arebye amamesa n'urwenge yamushyike wanjye uraho ati yeye ati buriya ndi kutuje ati nyaragumugore yagiye mu bitaro nyarako ataraga fayisari iyo umaze kumenya ko ikibazo gifite ni bagivuga ko abantu barwaye isize bamenyaga ko barimo kumenya yatangiraga kwiyandika yapfuye wari wamenye ko ufite ikibazo ni kurangira aha rero ugiye kujya urya akawunga wumva ibyuma wumva utangiye no kurangira buhoro buhoro ugiye kujya unywa ya ji wumve wibuke ko bashyizemo amabara atuma ahindura ka kabara ntabwo ari kuriya yasaga wumva uri kurangira buhoro buhoro so aya maso iyi serire ntituyifite iyo ushaka kumurebera ku maso yawe iyo amaso ari umweru dede serire zimeze neza iyo amaso yatukuye witegereza amaso ya bagenzi banyu bahaye isegonde witegereze umuco niba ngo tuzaye amaso yawe arasa umva uhura no halo yes we go uhura no uvugana no mudamu kuri telefone ukumva akajwi ni marayika ubwo bajya rwanda kumva kuvuga neza wamureba atari ugasanga ateye neza hajya ngo ni ibisaba ugasanga ni igisaba ibeshya kurebe mu maso yuuu ni umujanda w'ijisho ryarahiye amaso yarahiye kubera kubera bikoze nukamurira mwe n'impungo rizabumwera ahubwo rizapfa n'amaronji n'ibishishwa n'ibyo ahubwo rizapfa rirange you have to be careful kuko ntacyo wakora ngo byongere bisubire ku murongo icyo ukeneye ni ibikuramo za furadikuzi zatangiye kubonakisha so serire imaze kwangirika rero biti biba bibi kuko n'uruhu birarugaragaza uruhu rwo mu maso rurapfa inzara zigapfa wasokoze imisatsi igapfuka uruhara rukaza imyaka itaragera ntabwo rwatoneza uriya mugabo uze kubereka ifoto ye uruhara yari afite agasatsi katangiye kumera nka kuriya yari ameze toneza dore uruhara rwageraga mu mugongo araza kubereka yari yararangije ariko ntabwo ari imyaka si ubusaza ni furiya ni muzaza kuri icyatsi wese mu foto zibendeze foto ni video so ntabwo ari ibyo gusa abagabo iyo serire zatangiye kwangirika n'iminkanyari irazi n'abadamu iminkanyari irazi so why biturutse kuri za furayi kuko zabaye egisesi so birangira rero ihereje serire serire igahereza tishu tishu igahereza ogani ogani igahereza sisitemu umuntu akaba arapfuye kugira ngo urware kanseri y'ibere kugira ubwoba ikata ryatangiye kuzaho amashyira bimaze imyaka 15 ubwo rero wumva ukiri muzima wajya kwa muganga uri muzima 15 yitegereza wenda bimaze itatu wowe bitangiye wenda bimaze 8 wenda yamaze 11 ntabwo dukurikije uru expose urabona uzacika kanseri gute hehe kuwa kane bitinze kubyara fast bone urwara kanseri ubundi ugomba kugeza imyaka 30 urabyara umwana wa mbere uri umukandida wa kanseri kandi wagiye mu mihango mbere y'igihe uri umukandida wa kanseri niyo wagiye mutinze uri umukandida wa kanseri iyo wariye biriya twaberetse uri umukandida wa kanseri iyo wikinishije uri umugabo uri umukandida wa kanseri iyo umaze igihe utarongora umukandida wa kanseri abe ariko akurongora mu gihe cyose turebe ntibake yabyaye hanze gusa ireze yarabarangije nta kazi kayo so serire zirapfa ku buryo bwose ukandida
Dawuri echo yatanze inama ngo ubwoko butanu bw'imbuto ku munsi n'ubwoko butanu bw'imboga ku munsi nuba n'imbuto ubwoko butanu ni ubwoko butanu uzaba ubaye muzima kuko harimo icyitwa antioxidant murasubiramo antioxidant antioxidant iri imbere iri mu mboga iri mu mbuto antioxidant ariko ziriya mbuto ntiwazora na ziriya mboga igisubizo rero faka fudu supplement hasohotse iteka rya perezida wa repubulika y'u rwanda rishyiraho imikoreshereze ya fudu supplement mu rwanda aho igomba gucuruzwa hagomba kuba hameze icuruzwa na ba nutritionisti tumaze gufungura buranshe 16 n'izindi 17 zikaba 30 twabahamagaye ngo turare dufite imbaraga dushyire mu bikorwa rero yateka ndakubwira aho uri kugenda urisoma kuko nicyo gisubizo cyonyine gihatuma abantu badakomeza kugwingira diyabete idakomeza kwica abantu abantu bagabanuka kuzuza irimbi ry'urusobe ngo ryari kuzamara igihe ngo barapimye basanga rigiye kuzura mbere y'imyaka 16 kugira bari barateganyije abantu bari gupfa buri kanya ntabwo njyapfa no kujya gushingura n'igihe rero kuko bakubita iyo mwanya w'amarayira buri muntu uzagenda ejo umukobwa umwe aje ubundi baramusiteraza harimo gushaje kutarongora yari abyize za 35 kandi ariko gushaje kutarongora abasaza bakamwicaza buri gihe bagize ruvuye mu bukwe wambariye bari na kahuza arongorwa ryarima umukobwa kare hanyuma kera bwabaye umusaza wo kucyarura bajya kumushingura umukobwa ahamagara abo basaza bose arabicaza ati mugenzi wanyu turamushingurira ati mwebwe ni ryari ntabwo bongeye kumubaza ngo azarongorwa ryari so nagira ngo mubwire ko rero igisubizo cyabonetse cyaje cyitwa fudu supurimenti murasubiramo fudu supurimenti ni ibintu urya ni ibintu unywa ukaba wizeye ko ubonye bya bindi buro bakazaserire zawe so fudu supurimenti rero iyo uyifashe iyi yacu iri supa kuko irimo ibintu byinshi ubwoko ijana na 40 bw'ibikenewe mu mubiri so ikorwa n'uruganda bita nature's way murasubiramo nature's way murumva ko ijambo rihe cyo mbura mukobwa shari natirere babirebera hehe ku gasatsi product zacu zije natirere 100% iyo mukobwa atitoboye ahantu hose agasatsi atisize iyo mbwa ni natirere disi natirere urimo hano ntabwo wapfa kumuhanga so urwanda rwacu rwo rukora product ziri natirere kandi 100% so nature's way iri muri amerika yarengeje imyaka 50 ikora yashoboye gufata ikinini kimwe igishyiramo vitamin z'ubwoko vitamine zikora iki zizamura iminite urese gusubiramo immune system iyo iminite iri hejuru uri umusirimu virusi zaza ya sida ibe mu mubiri ariko ibe umuturage mwiza nta kizaguhungabanya kuko immunity iri hejuru iyo utabonye ziriya vitamine abasirikare barapfa abanyerondo bagapfa abapolisi bagapfa ugasigara nta kwezi k'umubiri ugasigara urwaho gusa ushobora gupfa anytime bivuze ngo rero ukeneye iriya product izamura iminite kuko stress nk'izi zakwica udafite iminite yubaka serire nshya zigasubira ku murongo harimo 18 amino acid acidamine harimo super green food iriya ni chlorophyll ifasha gusohora imyanda yose mu mubiri ifasha antioxidant iri powerful ku buryo yifasha ubuzima bugenda neza kandi iriya itwikinze nibyo bita spirulina ni mu bantu batangiye kuvuga spirulina mu rwanda ikiro nakigurishaga muri minisante 400 umuramuva muri isirayeli ukabishyira abazasura uruganda rwanjye nzahabereka rwamagana aba ari ikintu kimeze nka pisine hanyuma ibyuzi ukagenda uhingamo usaruza akayunguruzo ugakuramo akondo ukagahindura ifu icyo ibihumbi 400 ugaha umwana urwaye bwaki mu masaha atatu imisatsi ikaba umukara ugaha umuntu ufite igaragaza abasirikare batatu bafite HIV positive bagahita bigura ibicurucuru so kuyihinga biragora cyane very expensive kuyitarata kuyigaburira kandi ari amazi ngo harimo ibinyabuzima mu mazi ni ibintu bikura nk'urubobi spirulina rero abantu bajya mu kwezi niyo bapfunika uva hano ufite imyaka 5 ukajya mu kwezi ukazapfira nzira ugaruka kuko kujya mu kwezi no kugaruka birenze imyaka 100 upfa rero ugaruka ariko icyogajuru cyakugiye kikagaruka n'umurambo wawe n'ubushakashatsi wakoze uhaguruka rero uri umupeti ariko ugapfunika oxygen na spirulina buri minsi 20 ukajya ujya akayiko ka spirulina kuko ntabwo uteka mu cyogajuru kagatuma urama imyaka 90 ubwo rugero iyo ugakora ubushakashatsi ukaba ufite na 70 ukazagwa mu nzira kikazakugeza mu kwisi umaze indi 20 warapfiriyemo ariko kizanye ubushakashatsi bwose wakoze ari ripoti zose ariko watunzwe n'iki myaka 90 spirulina iri muri kariya kanini rero ugomba kukabikayo mbere y'uko niyo mwana abanza nkakabikayo najya gutembera nkakabikayo kuko karaba kari gukora serivisi zikongera zikaba nshya saa ubuzima bukagenda neza harimo imbuto ubwoko 12 ndetse n'imboga so imbuto n'imboga bifite kapasiti yo gusohora imyanda bifashe imiti imyanda igasohoka kugira inama ya na vite ye nutawunyare mu kadoburere
nubona narasijeho ibintu by'ibinyonga wagira ngo ni amavuta wararangiye nubona zicumba umyotsi narabonye umugari unajyanye ku byatsi bihita byuma gutya mbona birumbye inkari zanyu zabaye aside impyiko zatangiye kurwara ntinabimenye. So you have to be careful. Mukene iyi product mushroom ibihumbi nibaje muri mu bihumbi kurya ibihumbi nyagi umyaka kiri ese bikunda biragira biriya biriya bihumbi rero biriya byo twe tuzi ubwoko bumwe ibihepfu ibiyege imede rwoko mabuga hari hari ubwoko cumi na bubiri biriya bihumbi biva mu Buyapani bivura za kanseri byitwa chaga mayitake itake ni byinshi. So njye nagiye mu Buyapani ipapasi yanjye ari ukureba biriya nsanga mu Buyapani ntabwo bakora icyayi nk'iki cyacu bakora icyayi cyo mu Burundi kuko ukanywa icyayi yo kwirinda kanseri. Itabi riruzuye mu Buyapani tugasanga ni mubwo amatabi nta kibazo rikoze guhumye nanjye nararinyoye uko ukunda itabi winjije ibihumyo kanseri iri gupfa ntabwo umutera kanseri itabi rikoze mu bihumyo. Ninagiye muri trip yo mu Rwanda ujya kuri Google urebe trip yo mu kwa mbere ya His Excellence Paul Kagame muri Buyapani uraza kumbona yo nagiye kumwe ibihumyo kuko biriya bihumyo niho bituruka dukora muri kiriya kinini. So very nice one. Digestive enzymes. I will go back to the GIF. The product is this that you can digestive enzymes. If it any plants, herbal and specialty nutrients, the fashion of the sas, the fashion of the boosting the libido. Mugabo no ni baraga. Ewa, which one are you Mugabo? How are you? Ewa, the minu kyo se vite na des. Na bungo ya kujisa mi jisho. Bura kosora. Dabe shama. How deep are you going to test it? The product is actually good. So I'm asking you to put it 24/7. 24/7. I'm asking for the young man. I'm going to be the one who's going to carry it. I'm asking you to take it with you. Ministry. I'm asking you to get a license. I'm going to see 24/7. To get a license. I'm going to take it with you. I'm going to take it with you. I'm going to take it with you. You have to have the testimony. I'm asking you to get a license. I'm asking you to get a license. Products ya kabiri bayita complete. Marasubira mu complete. Ni ushaka kuba wuzuye. Uri complete koko. I need this product. Yita iyo uri gice. Nuko na mutumba